se reka nkubwire cunga sana ntukaje umenyera oya ntukaje oya icara icara hano ngaho zana amafaranga yo kurayimenye usiko yitoragura ane yitoragura uyimwe uyo munsi nabyutse telefone sigaye nkorohera n'iziyo telefone ishura amafaranga yabandi ubundi tugende je ura uri kujya hese twarangije ngo iki kivuguto n'ikijumba sinjyo yuzuye haba habura iki imboga zira ibi birabisanga munda imboga twazibanje zimazemo n'iminsi suko ariko kiraryoshe mondo uri guhata cyangwa uri kukimiraguragura uri guhata ntabwo bavuga guhata uri gutonora guhata ni uguhata ibibisi ugiye guteka ni ugutonora uri gutonora ariko reka nkubaze uzamenya ryari ikinyarwanda urakize ewe ubyica ubizi ndakihari icyo nica hano bahita gute aka kantu bakita gute imbehe iki icyansi icyansi aha aka bakita gute umutemeri wowe urabizi umutemeri ngo sinjya ngusohokana ukoza agashya kandi ngusohokanye ahantu hadasanzwe VIP ho babyumva ibyaha byose wapi biragiye ibyaha byose ngo dombori kandi birahaza ko bihaza wumva ukubaye ari ikijumba ari ikivuguto umva biraryoshe pe ereza seriviyete aho ngaho ndumva nahozaho ku munwa wanyoye hari umuntu nzazana hano njyewe ni abantu apana umuntu uzazana benshi nazo uzakora gurupe uzakora gurupe uzazana hano bake nka batanu abandi ejo batanu hari ibikorwa byiza hano bya kinyarwanda hari ukuboha hari ingoma nabonye bafite ibintu byinshi bya kinyarwanda
urebye nabi bya kuniga niyo mpamvu kuva na kera habayeho gusomera urabizi ko ntajya mfa kumwe kivuguto ahantu hose mboye nanjye ariko icyo kivugeho nta magambo nkayo babimbwiraga nkapinga urabizi ko nabanje kupinga rero ko sinjya mfa kunywa amata yose mbonye ariko yaranyemeje pepepepepe akwibukije iki anyibukije iwacu amata mama yakoraga birarenze ko maze ruhuka ibi byanze se wari ubizi n'iby'iwacu mu mutara neza mbega ibintu ikise kukiriye nabi ukiriye neza ko birenze noneho iki kivuguto muri iri zuba kandi kirakonje kirakanye kiranakomeye ukiri kumanuka nta nubwo ubuzurongera kuryumva ko oya ngaho mbwira ijambo ryiza ko nagusohokanye ahantu heza icya mbere ndagushimiye icya kabiri waje kunshimira kuko nagukomyeho ejo bundi icya gatatu ubonye ko nshize ibijumba hasi icya gatatu n'amata nyareke icya gatatu uzangarure reka nkubwire nuko nyine nitonda ndi umwana mwiza uri umwana mwiza njye nkaba mubisi nta ariko n'abashuti bacu bakubwiye kuri mubiwabo bavuga abashuti inshuti wabonye ko zakubwiye ko uri umwana mubi zakuvuye ahubwo hakagira nk'umuntu muhurira mu mujyi no kuri kuraryana ubu nyine nta somo z'ubwo bakuyemo wa sinzanagaruka jyewe nta somo bakuyemo we sinzanagaruka iwanyu uzi ko no muri bibiliya birimo guhoza akarenge ku muturanyi nuse ndi umuturanyi usanzwe umuntu ajya asura undi akumbuwe bamukunze ariko naragukomye mwa korana kubyereke ubwo urahaza utangiye kwirakaza wabyerekeje umuti wawe byonyine kuba ubigaruye ndi kurya ibintu biryoshye uramenye ngo yarano mbigaruye nagushimiraga wakoze kunyitaho ngahuze komeza mbese nawe ndi kugushimira y'ibyo wankoze oya wansohokanye kubera ahubwo mbwira impamvu wansohokanye ni okasiyo y'iki dore ikijumba nanjye nkaba umuntu akira ngo uhembe ikijumba gato uritonda tu iki wakimaze ntupfushe ubusa kirye ndumva kabisa sitoma yanjye iri hasigaye ahangaha abantu biroha mu vanda amaji amasukari ubu situriye neza neza cyane mbega ariko ni menshi turayasiga turayajyana ntawe usigaza amata kirazira turi oblige kuyamara iyi ni njyo nyarwanda njyo iyi bavuga
uzimpamvu aba abantu ba kera bakomera baramba bamera neza mu magara ni ibi bintu kurya neza gutya ikijumba kirimo ibintu byinshi amata umva ugakomera ukumva kabisa ewa na wagukora niyo mpamvu abanyamutara bameze nta kurwaragurika ntaki uzi impamvu hano nta mavuta turiye nta birungo turiye wapi umunyu usahugurimo nta munyu turiye nawe Oh, beka byiza we tukarangiza kakadafu busa mana La vie est belle kabisa abateguye kano kantu sikubashimira kano kubwenge pe kishomba cyokeje we none wikindi nashimye amatara konje gukonja muri ubu bushyuhe buri mu Rwanda ubu inshuti zanjye antuka vurema tunavura isana umuntu nkunda wese azajya yakikisha namugejeje aha nzajya nakikisha yageza aha siko bibyubatse aya matara ntabwo asanzwe agasanzwe ariko n'umuntu wayatuzaniye arasa nayo wakoze rwose umva biraryoshye kabisa none se nari nibagiye kukubaza umukozi bite umukozi araho ariko ntituramenyerana pe n'ubu mba namuhunze ngo arelaxe urabona ntashobotse Umuhanda ariko nakuhaye umukozi uzi icyo gukora ubwo nyine ni uko mutaramenyerana ariko abakozi n'abamama mupfiki ubu deja watangiye kumugaya kandi igihe twaramaranye igihe ni umwana mwiza sindamugaya ndacyafite umwanya wo kureba ese koko arashoboye aha nawe ntushobotse sinshobotse gute nukumbwiye sinshobotse se gute gihe twamaranye imyaka indeze uwo mukozi aha wamurekeye iki namurekeye iki hari impamvu ariko nayo mpamvu ntashatse ko ajya kure ndamuguha none utangiye kumugaya nimba se abantu baratandukanye nimba jyewe isuku nicyo kintu cya mbere nimba wowe waramworoheraga sukarera baje cyangwa ukemera ibyo akoze byose igabano nibateye kimwe ariko sibyo no gutera ariko ntumbwire ngo sinshobotse ariko abamama mufiki n'abakozi we abaya we yakora ibyo wakagombye gukora ni umukozi nyine nago yakora ibyo wakagombye gukora ariko akagendera ku mategeko cyane cyane ibintu nka bingahe ariko ntabwo watangira kumugaya ariko ntumbwire ngo sinshobotse gute ariko ni umutima wawe urabizi ko udashobotse gute ntabwo ushobotse nicyo wantumiriye hano se kuntumira ngo tuze dusangire ikinyange unguriye ibiryo unguriye ibintu byiza utangiye kumbwira ngo sinshobotse sobanura impamvu ntashobotse ariko sinshobotse kubeki kubera umukozi reka nkubwire kuki suri kote y'uwo mukozi kubera ko mwamaranye si igihe kinini uri mu ruhande rwe Konkurizio si ishobotse ugira amahane ugira ntabwo ushobotse mbisubiremo n'ibintu ejo bundi wankoze ahubwo vuga nibyo ugiye kuririraho ntuvuge ngo umukozi oya n'umukozi uzi ko umuntu ava hano nkajya kumwirukana we ngo sinshobotse oya iryo jambo uritekereje sinshobotse ibintu wankoze ejo bundi muhariya n'abakunzi bacu barabyanze vuga ko ari ibyo byakugenzaga byagukorogoshoye ariko ntuvuge intandaro ngo sinshobotse ngo ngwiki ngo umukozi n'abantu bacunga sana oya reka kwisetsa ntago ndi guseka ngo sinshobotse abantu ntibabibonye ibintu wankoze
ntago babyishimiye barabishimye ntago mukunda kuri barabishimye no muri bible nakubwiye kare akarenge kugahoza ku muturanyi bible ntibyemera ntago ndo muturanyi ariko ntubizane ngo sinshobotse sinshobotse gute bayero nkubwire oya reka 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 okay. Nimbari nibi wanguriye ntabwo biguhaye uburenganzira bw'iki bwo kuvuga ngo sinshobote kubera ko nkubwiye ko umukoze nkimwigaho ariko urabizi kudashobora gute good okay ndagiye oya uje nibyo washaka icaraho ngaho icaraho ngaho icara oh icara ngaho icara icara uje kumubita icara ngo sinshobote reka nkubwire chunga sana nukaje umenyera oya nukaje oya icara icara hano ngaho zana amafaranga yo kwishyura urayimenye uzi ko iyi telefone utayitoragura ane yitoragura uyimwe uyo munsi nabyutse neza urimo uranshakisha ugiye heze twarangije kurya twarangije kurya urashaka iki uzi ko mwigize badanje urajya heze udako bata wishyure ubundi tugende si wowe wanzanye hano ishyo garuka hano umba sigaye nkorohera cyane sigaye nkorohera sigaye nkorohera rezo telefone ishyura amafaranga y'abandi ubundi tugende keura uri kujya hese twarangije ngo ngwiki we ugiye utishyuye ndakubaza ugiye utishyuye bibi kibumpoze none se ndataha gute kujya nyimodoka ishuri iki nta mafaranga nazanye imodoka arayijyanye abantu banyinisha batanzi we kubera umukozi ari kwigira nabi alo we umva mukanya mukanya mu minota nk'icumi uzumfate eh uze kunyoboza ndakubwira aho ndi oya byihorere ndaza kugusobanurira bibaye ngombwa ahubwo bunyoherereje amafaranga aho ngaho nka 30 mille sawa merci mana yanjye mana ibi ni ibiki turabonana